Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Uyu munsi wa none tugiye kwiga amagambo dukoresha tuvuga ku biribwa byangiritse, byaboze, byagaze, byarangije igihe ndetse n'iryo somo uyu munsi wa none tugiye kwibandaho. Spoiled, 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 cyangiritse cyangwa se cyaboze. Examples: remove those spoiled potatoes. Remove those spoiled potatoes. Kuramo ibyo birayi byaboze cyangwa se byangiritse. Another example: the milk is spoiled. The milk is spoiled. Amata yapfuye cyangwa se amata yangiritse. My beans are spoiled. My beans are spoiled. Ibishyimbo byanjye byangiritse cyangwa se byagaze. Ijambo rikurikira dufite to go off. To go off. Turikoresha tuvuga ku biribwa byagaze cyangwa se byaboze. Examples: remove those potatoes that have gone off. Remove those potatoes that have gone off. Kuramo ibyo birayi byaboze cyangwa se byangiritse. Spoiled na to go off byose tubikoresha tuvuga ku bintu byaboze cyangwa se byangiritse. More examples, izindi ngero: my sweet potatoes have gone off. My sweet potatoes have gone off. Ibijumba byanjye byaboze cyangwa se byangiritse. My beans have gone off. My beans have gone off. The beans have gone off. The beans have gone off. Ibishyimbo byagaze. The food has gone off. The food has gone off. Ibiryo byagaze cyangwa se byangiritse. The soup has gone off. The soup has gone off. Isupu yagaze. Ijambo rikurikiye dufite rotten, byaboze cyangwa se byangiritse. The tomatoes are rotten. The tomatoes are rotten. Inyanya zaraboze cyangwa se inyanya zarangiritse. Rotten potatoes. Rotten potatoes. Ibirayi byaboze cyangwa se ibirayi biboze. To have gone bad. To have gone bad. Kuba cyarangiritse. Examples: food has gone bad. Food has gone bad. Ibiryo byangiritse cyangwa se byagaze. More examples: the meat has gone bad. The meat has gone bad. Inyama zangiritse. Ijambo rikurikiye dufite expired. Expired. Byarengeje igihe cyo kuba byakoreshwa. Ni ukuvuga ko biramutse bikoreshejwe bishobora guteza ingaruka zitari nziza ku buzima bw'umuntu. The yogurt is expired. The yogurt is expired. Yawurute yarengeje igihe ntiyabasha kunyobwa. Expired milk. Expired milk. Amata yarengeje igihe atabasha kunyobwa kubera ko yapfuye. Expired products. Expired products. Ibicuruzwa byarengeje igihe bitabasha gukoreshwa ndetse no kugurishwa. Stale. Stale. Byumye cyangwa se byatakaje uburyohe.
bidaciriweho. The bread is stale. The bread is stale. Umugati wumye. The vegetables are stale. The vegetables are stale. Imboga zarabye cyangwa se ntiziciriweho. Ijambo rikurikira ni suru. Suru, ikintu gishaririye cyangwa se kirura. Urugero, amata, imbuto, isosi, nibyo ni ibintu bishobora gusharira cyangwa se kuba byarura. Examples: the milk tastes sour. The milk tastes sour. Amata arashaririye. The soup tastes sour. The soup tastes sour. Isupu irashaririye cyangwa se irarura. Ijambo rikurikiye ni contaminated. Contaminated, cyanduye. Examples: the water is contaminated. The water is contaminated. Amazi yanduye. The river is contaminated. The river is contaminated. Umugezi utemba uranduye. Ijambo rikurikiye ni overlap. Overlap, cyahiye bikabije. Examples: the bananas are overlap. The bananas are overlap. The bananas are overlap. Imineke yahiye bikabije. Turebe amagambo dushobora gukoresha tuvuga ku nyama n'ibikomoka ku matungo. Off. Off, byangiritse. Examples: this meat smells off. This meat smells off. Izi nyama ziranuka nabi. Ijambo rikurikiye ni spoiling. Spoiling, biri kwangirika. The food is spoiling. The food is spoiling. Ibiryo biri kwangirika. The fruits are spoiling. The fruits are spoiling. Imbuto ziri kwangirika. Ijambo rikurikiye ni worm eaten. Worm eaten, byariwe n'inyo. Ikintu cyariwe n'inyo tukita worm eaten. Examples: the mango is worm eaten. The mango is worm eaten. Umwembe wariwe n'inyo. The potatoes are worm eaten. The potatoes are worm eaten. Ibirayi byariwe n'inyo. Ijambo rikurikira ni decayed. Decayed, byaboze. The fruits have decayed. The fruits have decayed. Imbuto zaboze. Amagambo dushobora gukoresha tuvuga ku mbuto n'imboga. Bruised. Bruised, byakomerekejwe. Urugero nk'imbuto. The apple is bruised. The apple is bruised. Pome yakomerekejwe cyangwa se yakomeretse. Ishobora kuba yahanutse mu giti ikikubita hasi ikameneka cyangwa se igahongokaho. Icyo gihe tuvuga yuko yakomerekejwe. Amagambo dushobora gukoresha tuvuga ku kubika nabi ibintu. Improperly stored. Improperly stored, byabitswe nabi. Imbusane y'iri jambo ni properly stored. Properly stored, byabitswe neza. Ijambo rikurikiye ni unrefrigerated. Unrefrigerated,
bitashizwe muri firigo. Left out too long. Left out too long byatazwe izuba cyangwa se byashizwe hanze igihe kirekire. The beans left out too long. The beans left out too long. Ibishyimbo byanitswe cyane cyangwa se byatazwe izuba cyane birangirika. Amagambo dushobora gukoresha tuvuga ku mpumuro cyangwa se uburyohe. Smelly. Smelly binuka. Your foot are smelly. Your foot are smelly. Ibirenge byawe biranuka. His foot are smelly. His foot are smelly. Ibirenge bye biranuka. Full smelling. Full smelling binuka cyane. Tasteless. Tasteless bitagira uburyohe cyangwa se bitagira icyanga. These meals are tasteless. These meals are tasteless. Aya mafunguro nta buryohe pe cyangwa se nta cyanga afite. Ijambo rikurikiye ni bitter. Bitter bisharira cyangwa se birura. This food is bitter. This food is bitter. Ibi biryo birarura cyangwa se birashaririye. Ijambo rikurikiye ni not fresh. Not fresh ntibiciriweho. These vegetables are not fresh. These vegetables are not fresh. Izi mboga ntiziciriweho. Those vegetables are fresh. Those vegetables are fresh. Izo mboga ziciriweho. Those fruits are fresh. Those fruits are fresh. Izo mbuto ziciriweho. Ijambo rikurikiye ni perishable. Perishable byangirika vuba. Milk is perishable. Milk is perishable. Amata yangirika vuba cyangwa se apfa vuba. Fruits are perishable. Fruits are perishable. Imbuto zibora vuba.